abasore biyizira babaje kwaka ku bintu, ubibonye ubibuze bose bagira ute bacaho. Tugiye guhamagara abasore b'iki b'abanyamumaro bazi niyo ibivuze, niyo ibitegetse, niyo ibitegetse, mumureke atambuka atambagira imigisha ye mu izina rya Yesu. Imana ikizira hari, Imana ikiranuka irahari, Imana itegeka irahari, Imana igira neza irahari. Imana iri kumbwira bari ababire mugendana, abo mudatinyuka no gukorana ibiteye isoni, ugenda ubakatire bose uyu munsi nawe ufite gahunda irimo. Imana niyo igiye guhagurutsa ijambo rishya, Imana niyo igiye gusohoza inama n'imigambi yayo ku buzima bwawe. Nta juru ry'abanyabyaha ririho, hariho iry'abakiranutse. Nta nubwo amasezerano yasohorera mu byaha kiretse ko aba wakiranutse gusa. Bwira Imana ngo Mwami Yesu uzamura ibiganza byawe. Birasohoye, birasohoye, kwakira makwe birasohoye, ibyo kubaho neza birasohoye, ibyo kuvuga ubutumwa birasohoye, ibyo kumenyekana birasohoye. Ariko Mana wowe uzi gusetsa. Mwafasha tugakomera Imana amashyi menshi cyane. Tunezerewe kubw'urugendo rutari rworoshe. Haleluya, amen. Nyemerera gakeya tugira umuntu twakira katumaze tuzamura isengesho rikomeye. Data mu izina rya Yesu urera urakiranuka, Mana ifite ubutwari, ifite imbaraga, urihagije, uriyera, utahirengeye. Twarakubonye igihe byari bikomeye na n'ubu banye natwe, tukweretse gahunda porogaramu zose zigiye gukorerwa kuri uyu mwanya. Duhamagaye imbaraga mfashuru, duhamagaye imbaraga zikomeye, ibyifuzo byacu turabisamuye, abakozi bawe bashize mu biganza byawe, amateraniro yose ari kuri uyu musozi ndayakweretse. Uturinde imyuka y'abadayimoni, uturinde imyuka yo kuvangirwa, imbaraga z'abakonikoni turasenya turarituye mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze rero byiringiro byacu, uri Imana ifite ubutwari, turagushimye, turaguhimbaza. Utanga ijambo muri twe, uvuga ntaba ari wowe ubwo ari wowe ukora. Mana ufata icupa wumva ibihembe ryacu wongera uryujemo amavuta, kandi agahe gato tugiye kumara kuri uyu musozi umanura igisubizo kuri buri umwe wese. Urakoze, turagushimye kandi turaguhimbaje kuko ugiye kuvugana natwe kandi ugiye kuduhugura mu izina rya Yesu Kristo, umwami umwana wacu akaba umukiza kandi akaba umurengezi. Turasenze, amen. Pastor Michael kuva mu Uganda, mupasiteri Kundizana Michael kuva mu Uganda, urusengero Sorowamu Miracle Church kuva Nyakabande. Ndi umupasiteri, mfite umugore n'umwana umwe, kandi ndi umukozi w'Imana uhagarariye icumba Yesu n'umutabazi kuva inyuma y'imipaka. Ndashima Imana kuba ngeze kuri uyu musozi. Abandi bose twagerageje kuvana nabo mu Uganda, murababona baje kuri uyu musozi wa Ndabirambiwe kugira ngo Imana igire ikintu ibakorera. Amen. Kandi twizeye yuko Imana igiye kubikora mu izina. Niyo mpamvu tugiye kuvuga ijambo ry'Imana. Kuvuga Imana nta myaka uzitera, nta bisirani, nta bibazo. Ndasaba kugira ubihagararemo neza, ubigemo neza izi sawa, maze Yesu agira ibintu agukorera. Haleluya. Agira ibintu akora, agira ibyo arema, agira igitangaza gukorera ukiri kuri uyu musozi. Utaramanuka Imana ivugane nawe, kandi utaramanuka Imana igira ibintu gukorera. Tugiye kwakira rero umukozi w'Imana umwe, uwo dusanze kuri uyu musozi, uwo dukorana umurimo w'Imana, ari we twita Prophet Ezekiel. Azana twakire, anadusuhuza mu izina rya Yesu, agira n'ibintu adukorera. Murakoze, Imana yo mu ijuru bahereza umugisha, tumwakira n'amashyi menshi. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe twese. Twongere haleluya, twese haleluya, haleluya, oh haleluya, amen, amen. Ndagira ngo nkubwire ko uyu mwanya udasanzwe. Uyu mwanya ni umwanya w'imbaraga z'Imana, uyu mwanya ni umwanya w'ibitangaza, uyu mwanya ni umwanya wo gusubizwa. Jambo ryarambwiye ngo abatari bamumenya, haleluya, ntago ngo bagira ute yemwe,
ntabwo bamuvuga. abatari bamumenya baheze mu cyubahiro. Batambona ngewe batavuga ko ndi umurokore, batavuga ko ndi umunyamasengesho, batavuga ko nanjye nagiye gusenga. Abamwe bakavuga ngo abanyamasengesho muri abasazi. Ntago muri abasazi, ahubwo muri abasava mu izina. Ntago muri abatamutwe, ahubwo mubitse imitwe myinshi mu izina rya Yesu, kuko ntago turiho ku bwabo, ahubwo babayeho ku bw'amasengesho dusenga. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ku mazina nk'uko babivuze, nitwa Prophet Ezekiel Mfitumukiza. Ndi umukozi w'Imana, nkorera ubutumwa muri iyi secteur ya Musanze. Dufite church ahangaha mu centre ya Kinigi, ahantu tuvugira ubutumwa. Haleluya. Byabaye ngombwa ko tuza gushaka Imana ndetse no kuyinginga mu gihe nk'iki. Twabonye ukuboko kw'Imana kandi dushimye no kubona Pastor Mike kuva hariya mu Uganda. Mwebare kubera nafi. Haleluya. Ntabwo tuzi ikiganda gihagije, ariko icyo gushima nticyatunanira, n'icyo gusaba inzira. Yesu iyo atanze atanga byose. Hari abavutse bakura batarageze ku isomero, ariko uruzungu bararwogera. Haleluya. Kubera Yesu yagize ute? Kubera Yesu yagize ute? Rero ndabashimiye. Reka dusabe abantu muturukanye nabo hariya bitewe no gucunguza uburyo mwete bahagurukire rimwe, batere yambo, batere haleluya, badusuhuze maze tubikirize. Yaba ari byiza kurushaho. Twegeranye tudatatanye. Yaba ari byiza. Murakunda abanyarwanda ndababonye kabisa. Haleluya, haleluya. Amen. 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 Rebesike. Haleluya. Zole tode sese. Amen. Nene. Zepilantego ne destide. Re. Haleluya. Sema haleluya. Asante. Haleluya. Asante Bwana. Haleluya. Imana ishimwe. Turabishimiye kandi munasuhuzanye mwifurizanya umugisha w'Imana. Umugisha w'Imana ubazeho. Amen. Umugisha w'Imana utindane namwe. Umugisha w'Imana batindeho. Ubutabazi bw'Imana bubazeho. Murakoze rero, murabona ko hari bagenzi bacu bari hano nabo bifuje kubana natwe. Reka dusabe uyu mupapa, murabona ko nawe ari wahamagawe na Kristo. Reka dusuhuze, ni karibu. Haleluya. Amen. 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 Amena. Amen. Imana ishimwe cyane. Aba ntago bakira abashyitsi. Amaraso ya Yesu twese yatugize ute? Yatugize umwe. Reka dusabe n'ababene data bahagurukire rimwe badusuhuze n'ura mushiki wacu. Twese twiyegerezanye. Ngo nta muyuda nta n'umugiriki, niko Paulo yagize ute? Yavuze twese turi abana b'iki? B'Imana. Karibu, karibu, karibu. Amen. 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 Amina. Amina. Amen. Amen. Hari ijambo rero Imana yashyize ku mutima wanjye ngira ngo tuganireho umunota umwe, kuko ari ijambo mfite mu isengesho. Amen. Reka ufite Bible adufashe adusomere muri Joshua ibice kimwe, arasoma umurongo waho n'ubundi wa 17. Joshua igice kimwe, urasoma umurongo waho wa 10 n'uwa 17. Yosuwa impapuro 207 mu Bible z'ikinyarwanda atari iz'Uruganda. Umurongo wa 10 Yosuwa ndetse n'uwa 17. Ibice bingahe mukozi w'Imana? Ugiye gusoma igice kimwe. Usoma umutwe w'amagambo. Yego. Hanyuma usoma umutwe wa 10, usome n'uwa 17. Kadusome mu izina rya Yesu. Amen. Yosuwa igice cya mbere. Joshua igice kimwe. Umutwe w'amagambo ravuze ngo Imana itoranya Yosuwa ngo azungure Mose
Imana itoranyamo Yosuwa, Imana itoranya Yosuwa ngo azungure Mose. azungure Mose. Umurongo wacu muravuze ngo kadusoma umutwe w'amagambo. Aho niho akagombye gusoma uwo mutwe w'amagambo wa 10. Kadusome mu izina rya Yesu. Amen. Yesuwa abwira abantu yuko bazambuka Yorodani. Rekerera aho ngaho. Amen. Haleluya. Amen. Abantu bari bafite ubwoba. Oh, haleluya. Abantu bari bafite intege nke. Yego. Abantu babonaga ibigeragezo bibagose. Amen. Bari bazi ko bagiye kugwa mu butayu. Yego. Abandi bari bazi ko ingabo za Faro zigiye kubatsinda. Amen. Ariko ngo Uwiteka abwira Joshua, haleluya, Abayisiraheli noneho bagiye kwambuka Yorodani. Amen. Abayisiraheli haleluya bagiye gutsinda, babwira ko ibigeragezo bagiye kubivamo. Haleluya. Intsinzi Yego. kuboneka mu ruhande rwa. Amen. Bwira Abayisiraheli. Yego. Ongera usubiremo. Yosuwa abwira abantu yuko bazambuka Yorodani. Joshua ahamiriza abantu ko Yorodani bazayiyambuka. Yego rata. Ibigeragezo urimo nubwo bikomeye. Amen. Urugamba urimo gucamo nubwo rutoroshye. Yego. Ibigeragezo uhanganye nabyo nene nubwo uri kubona bikugoye. Haleluya. Iki ni igihe ugiye kwambuka. Haleluya. Uyu mwaka w'Imana nawe muzawutambuka mwiza. Haleluya. Hajya ngo bajyaga bazi kureberayo. Yego. Uwiteka arambwiye ngo abarinze imbaraga z'abajyajya. Amen, amen. Ndetse n'imbaraga zabo. Amen. Haleluya. Siba emikisa yona. Buri byasibaga umugisha wabo. Ntabwo babishobora. Uko Yesu ari mu ruhande rwawe. Gusiba imigisha iri mu ruhande rwawe. Haleluya. Amen. Imana irambwiye ngo ubuzima bwanyu burarinzwe. Imibereho yanyu irarinzwe. Haleluya. Iterambere ryanyu rirarinzwe. Yego. Kuko nta kinyamuvumo kizabuza umunyamugisha kuwuronga no gutabarwa. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Robe sikele meziveke elede fela bosi. Oh, wakoze. Nababwiye ngo umuriro w'Imana wururutsa aha. Amen. Nukuri ibibazo mwambukanye uyu mupaka. Ntago mubisubiranayo. Amen. Mugiye gusubiranayo ibisubizo. Yego. Mugiye gusubiranayo amafaranga. Amen. Mugiye gusubiranayo imibereho. Yego. Ubu si Imana niri kumbwira ko uyu mugabo Imana imuhaye imodoka. Haleluya. Haleluya. Imana iguhaye. Oh, haleluya. Kandi imodoka. Oh, haleluya. N'imipaka. Robe sikele izajya igenda igihugu cyose. Yego. Imana iri kumbwira ngo ntago bazamuka umusozi uzongere gusabiriza. Hakira umugisha w'Imana. Hakira umugisha w'Imana. Hakira umugisha w'Imana. Yego. Zare toke. Raboki erereki. Mvekila bosike. Kandi umugisha wahaye n'ubutabazanya ku buzima bwawe. Urakoze. Urugo narindi kubona ko wari ufite n'ingorane nyinshi. Yego. Intambara zahagurutse. Wabibonye. Umwuka w'Imana arambwiye. Kandi akubambiye amahema. Haleluya. Ikiraro cyitwa ubutabazi wawe. Ujya mu migisha yawe. Amen. Akira iki kiraro wambuke. Ujya mu migisha yawe. Urakoze. Haleluya. Turafite Imana iri hagati muri twe. Dusomere 17 twumve ngo haravuga ngo iki. 17 haravuze ngo nkuko twumviraga Mose muri byose. Nkuko twumviraga Mose muri byose. Nawe niko tuzakumvira. Nawe niko turakumvira. Icyakora Uwiteka Imana yawe ibane nawe. Icyakora Uwiteka Imana yawe. Haleluya. Amen. Ibane nawe. Nkuko yabanaga na Mose. Nkuko yabanaga na Mose. Haleluya. Amen. Ku musozi wa Sinayi Imana yiyeretse Mose. Ku musozi wa Sinayi Imana yagendanye na Mose. Ku musozi wa Sinayi Mose yabaga ahagaze ngo akururuka yasanye nayo. Yego. Ngiye gusa n'Imana. Ngiye gusa n'Imana. Ntabwo watindana n'Imana usigara usa n'ibibazo. Ntabwo watindana n'Imana usigara usa n'agasuzuguro k'abadayimoni. Ntabwo watindana n'Imana usigare mu mbaraga z'abarogo. Never again. Nta kizashoboka ukundi. Haleluya. Amaraso ya Yesu ari kumwe nawe. Amen. Jambo riratubwiye ngo haleluya.
ngo nk'uko twumviraga Mose muri byose, uko Yesu niko nawe tugiye kukumvira uhereye none, uko niko tugiye kubahiriza amategeko waduhaye. Haleluya. Yego. Ndi kubona Amen. kubona byanze. Haleluya. Ndimo mbona ibintu ukozeho byanga. Yego. Niba ntiweza nk'uko abandi bejeje. Amen. Wanagerageza bikanga. Iyo ni imbaraga z'Imana. Bakubwiye ko ngo bitakwemera utari wagera mu mumvugire utemera. Haleluya. Haleluya. Ni mukama. Yego. Imana irambwe ngo izanye umugisha ku buzima bwawe. Pfukama hasi dusenge. Pfukama hujya muhereza Imana icyubahiro. Igiye gukora muyikomera mu mashi. Hari icyo Imana igiye gukora mu ntambuko zawe. Rezene volento de seside. Ene bilanki de God style. Sanze. Ne drive vo. Hallelujah. Abari kugaruka ku buzima bwe. Ubuzima bwe turabugose. Tubugotesheje amaraso yawe. Imbaraga zawe zibitangaza. Les overesta. Imbaraga zawe. Ne drive vo. Uvanye mu mbaraga z'abarozi. Zo zasinde. Ibyatambikaga imigisha. Haleluya. Byatumaga urugo rwe rudakomera. Ibyatumaga adatera imbere. Ndabitwitse. N'izina rya Yesu. Ndi ku musozi ndabirambiwe. Niko mpamagaye imbaraga z'umwuka wera. Birambiwe. Niko mpamagaye imbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Tera nkeboneze sera. Ele de fola bosi. Mpamagaye imbaraga z'umwuka. Ngo zururuke ku buzima bwe. Haleluya. Ku mibereho ye. Amen. Zururuke. L'antegone. Urakoze data. Despilan tuta la kebone. Ora bosi ele de fola bosi. Rebe eneze ngira gutabaye. Irakoze. Waruri iciro ry'imigani wowe. Mana we urimo neza. Ndakubeshye se. Kirahashye. Oya ndakubeshye. Oya. Barakubwiye ngo wowe uzajya utunga amafaranga ari munsi y'agakade, ntago uzabara udukade. Mana. Ariko uhereye none Imana iragomoroye. Agenda nabonaga uri mu nzu y'imbohe wowe. Nubwo wagendaga wari umeze nk'imbohe nyine. Nubwo wajya gusenga ariko wari umeze nk'imbohe. Yego. Nubwo wajya kuririmba ndabona n'uburyo ubikunda. Yego. Ariko ndabona nuko nyine. Nuko Satani yambwiye ngo uyu munsi wa none. Uyu munsi yari kuzanye ngo igutabare. Haleluya. Wongere wibuke kumvira Imana. Irambwiye ngo ikujuje imbaraga z'ubwenge. Kandi umwuka udasanzwe uje ku buzima bwawe. Kuko ari igitangaza kikujeho. Haleluya. Ugiye kongera guhanura. Haleluya. Kuzura umwuka wera. Ugiye kongera kuvuga indimi. Ugiye kongera guhamagara iyera. Ugiye kongera kuba umuntu w'ingenzi. Ugiye gushakwa n'amahanga. Kuko sabana y'Uganda bazagushaka gusa. Ibiganza byawe bihawe umugisha n'Imana. Kuko mbitongeye amaraso ya Yesu turi kuri uyu musozi. Haleluya. Indimi. Haleluya. Igitanga. Haleluya. Ubuzima bwawe. Haleluya. Kozeho. La boki ele fola bosi ele. Haleluya ele de fola boki. Mana tumusabiye umugisha. Kuko ari we umugabiye rwose. Ineza yawe nishyirwe hejuru. Amen. Tugushimiye imigisha n'imbabazi utanga. Neneze plove voze strove vola. Ele de fola boki eneze ki. Imana imugotesheje. Haleluya la boki. Kuri Imana imuvanye mu y'ababi. Ukaba umuhaye umugisha rwose. Urakoze. Na warawakira utahanye. Arakoze data. Umunsi. Wakoze Yesu. Amen. Yo amen. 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 Oh haleluya. Yego rata. Yesu nashimwe cyane. Turabyumva. Turafite ijambo rivuga ngo ati Uwiteka we haleluya. Kuko weho twabanye nawe. Ni weho twagendanye nawe. Uko wumviraga haleluya. Nguko twumviraga Mose muri byose. Yego. Ngo uko niko nawe tuzakumvira. Babyizeza Joshua mu gihe cyari kitoroshye. Joshua arangije arakomera. Amen. Ubwo nongeye kubona amaboko ari imbere ankomeye ari impande zose. Haleluya. Ngize ibyiringiro haleluya.
Yesu wacu nashimwe cyane. ashimwe cyane. Abavandimwe Yesu nashimwe. Haleluya. Yaratanze Abayisiraheli. Yego. Ingizi ikabarengera. Amen. Bagiriye neza. Barakoze data. Uriya mwana afatwa n'amadayimoni. Ngwino hano. Kuva twagusengera rungera kugaruka. Uyu munsi uri amahoro. Wazamuriye Imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Amen. Tubwire imbaraga wakiriye kuva wumva. Amen. Kuva ibyo bitero byagenda. Utubwire mbere yaho n'ubu ngubu nyuma yaho twagusengera. Nyine wabaga nk'agiye mbese nk'ubwo nje nk'ahangaha ku musozi. Ese ubwo nyine nkumva nahita amava nyine nkumva imyuka mibi ziri kunyirukansa. Ariko ubu ngubu ndi kumva nekanye nta kibazo. Wasubira ku ishuri wanakwiga nta kibazo. Yebo nanakwiga nta kibazo. Harya warugeze mu kane. Nangeze mu wa gatanu. Ushaka gukomeza. Fukame dusenge. Amen. Imana igiye gukora kuri wowe. Uyu mugabo uyu nguyu tujya tubicamo neza. Afite ikibazo cya dayimoni. Yego. Dayimoni muvana mu ishuri. Yego. Dayimoni muvana muri karitsiye. Ngo hari n'ubwo yamaraga n'icyumweru atagiye ku ishuri kandi mu by'ukuri ngo nimuhira ntacyo yagize ute Nta kintu nabuze. ariko igihe nk'iki Imana imwitegereje imugiriye iki imbabazi. None ubu hashije igihe kingana iki bari abadayimoni batagufata? Hagiye gushira nk'amezi nk'3. Amezi 3. Mwazamuri Imana icyubahiro ariko. Kibaro ni cy'Imana we gusa. Mana data wa twese. Turagushimye ko ariho watabaye umugabo. Ushobora byose. Hari amasezerano menshi wamuhaye. Yego. Nukuri ubwo twamusengeye duhakana imyuka mibi ku buzima. Yego. N'uyu munsi tuje tugushima. Haleluya. Komeza kumusabira imbaraga zawe. Amen. Amaraso yawe amugote. Yego. Zenebele toavi. Neneze stade. Uru rukuganze kandi utege. Yego. Iyo bahishe kukuri Imana. Urakoze. Urakunezerewe kutabara. Iyo ubohoye ububohoye. Yego. Ukijije ubukijije. Abahiro 3. Kuko irimo mbwira ngo irakurengeye n'ubundi. Zamurira Imana icyubahiro 3. Yo irakoze cyane. Mana iki cyubahiro ni cyawe. Haleluya. Yo cyubahiro ni cyawe Mana. Amen. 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 Yo haleluya. Amen. Imana iri kumbwira humura. Baho uzabaho. Mu izina rya Yesu. Yo haleluya. Amen. Yesu wacu nashimwe. Abayisiraheli babonye ko Joshua yaratendeburitse. Haleluya. Yego. Nawe Imana ibonye ko wari ucitse intege. Nuko niyo mpamvu ikubwiye ngo komera. Uru rugendo watangiye uzarusoza amahoro. Ibibazo biri imbere yawe, iriya nyanja itukura, ibikomeye urimo kubona uzabyambuka mu izina rya Yesu. Amen. Yabanye natwe mu mwaka ushishe. Niyo ihari nanone. Haleluya. Amen. Ya Mana yavugaga Nubire abakera biracyakora kandi iracyavugura. Yego ntago yacecetse ku bwa Aburahamu. Ntago yaroreye ku bwa Mose. N'uyu munsi iracyari mirakora. Haleluya. Yesu wacu nashimwe. Ashimwe cyane. Ibibazo byo mu rugo ko ndi kubona biri kugucanga. Were gukiza bugufi. Ni birebire kuri wowe ariko ntago ari birebire ku Mana. Amen. Ni birebire mu maso yawe, ni birebire mu mutima wawe, ariko ntago ari birebire ku Mana. Mbonye urugo ruri kukuzengurutsa, ruri kukuzenguruka. Mbonye uri mutambuka wabuze icyerekezo, wabuze uruvugiro. Mbonye abantu bagufasheho ijambo, ariko Imana irambwiye ngo ikuzaniye ibishyigikizo. Amen. Imana ikuzaniye ibishyigikizo. Amen. Imana ikuzaniye ibishyigikizo. Yego. Hari imigozi Uwiteka yururiye ku buzima bwawe. Haleluya. Hari intambara Imana ivanye ku buzima bwawe. Irakoze. Hari icyerekezo Satani yari yamaze gufungura. Yego. Ariko Imana iragisibye. Irangije guciriye inzira. Ndimo kumva ijwi rimbwira ngo iguhanaguye amarira. Iguhanaguye amarira. Yego rata. Subiramo ngo iguhanaguye amarira. Imana iguteyeho inyama kandi ugiye kubona imikorere hariya mu Uganda. Ugiye kujya distribute ibintu bive hano mu district ya Gisoro bizamuke bijye Kampala ku mutwe wawe. Imana ikugize umuntu ukomeye. Imana iguhuje n'abantu b'umumaro kandi Imana izanye imbaraga z'ubutabazi kuri wowe.
irambwiye ngo abakuroze bakozwe isoni bahari, abavuze ko utazatunga bagihari, ugiye gutunga babireba, ugiye gutungira mu maso yabo, ugiye gushingira bareba. ndimo ndabibona bari kureba, ugiye kubikora mu izina rya Yesu kuko ari Imana ikurengeye. Haleluya. Yo Yesu wacu, Yesu urakomeye, Yesu ufite imbaraga, Yesu. Amen. Ibigirwamana birusha Imana iri mu ijuru. Igihe kimwe Imana yigeze irakara, irangije iravuga ko mbona ibigirwamana bya Ezebeli ari byo muhaye imbaraga z'Imana muri Isiraheli. Ntabwo Imana igishoboye, ntabwo ikibasha gukora, ntabwo ikibasha gutabara. Irambwiye ngo humura, biringiye ibigirwamana, abandi biringira abakuru, abandi biringira imbaraga z'amafaranga, ariko humura iyo waje gupfukamira, yego iyakuzamuye umusozi, amen, ikuzamuye ku iryo riba, iguhanaguye amarira, irakoze ku manywa nyaruhanga, izuba riri kuva nyine, kuko utavuganye nawe mu ibanga, kuko utavuganye nawe mu bwihisho, niko n'ibyawe byose bigiye kunyuraho. Usengera uku kwezi kwa kane kutararangira, hari inkuru ugiye kwakira. Nuko ubaye umugeni mu bandi, kuko mbonye ukikijwe. Amen. Amen. Mbonye ukikijwe. Mbonye ukikijwe. Kuko ubutabazi bw'Imana bukujeho, kuko imbaraga z'Imana zikujeho. Wari uriho na udafite kirengera, wari uriho udafite kivugira, imbaraga utibonyeho byakugoraga, ariko Imana igusukiyemo. Yesu adimbuyemo birabyibuha, Yesu adimbuyemo biratubuha. Uko niko Imana ibigenza. Irakoze. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesaya 5:4 ku murongo waho wa 17. Nyaruko hasome turebe. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya umurongo waho wa 17. Umutwe w'amagambo aravuze ngo Imana igarura ubwoko bwayo nk'umugore ucurwa. Imana igarura imigisha yawe ntiyari yaraheranywe. Imana igarura ubuzima bwawe naho bari barabuziritse. Imana ihagurutse itabaza ryawe naho bari bararizimije. Imana ariko wazamuri Imana icyubahiro. Soma. Umurongo wa 17 kadusome mu izina rya Yesu. Ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Amen. Abantu bahagurukana amagambo, nibashaka bahagurukana ibiturika, naho bahagurukana amarozi, ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira icyo gutwara. Bazahagarika ubukwe bube, bazahagarika urugo rukomere, bazahagarara mu kazi gatera imbere, bazarusenya rujya imbere, bazagucecekesha ariko uzavuga mu izina rya Yesu, kuko ari nta ntwaro, kuko ari nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Uwiteka azohereza amavubi ye, azifate, azidwinge, zicike intege, zisubire inyuma mu izina rya Yesu. Isezerano gusezeranije. Amen. Sohore abo bafitanye isezerano n'Imana, tuzamura ibiganza. Yo. Komeza soma. Kandi ururimi rwose ruzahagurukira kukuburanya, uzarutsinda. Naho yaba indimi zikomeye, naho yaba iz'abanyamafaranga, naho yaba iz'abanyacyubahiro, naho yaba iz'abadasanzwe, ururimi rwose ruzahaguruka ku mazina yawe, ntabwo ruzakugusha hasi, ntabwo ruzakunaniza, ntabwo ruzagutsinda, kuko uzarutsinda mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Abantu bakiriye gutsinda nituzamura ikiganza. Amen. Haleluya. Bamaze kwakira mu izina rya Yesu.
komeza komeza. kadukomeze dusome ijambo ry'Imana. Aha. Ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka. Ibyo nibyo biki? Oya nasubiremo ntabwo mbyumvishe. Ibyo nibyo kandi ibyo nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka. Aha. Kandi uko niko gukiranuka kwabo. Amana. Oh haleluya. Amen. Kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka hondi. Uko niko gukiranuka kwabo kandi guturuka ku Mana bwite. Niko Uwiteka avuga. Niko Uwiteka avuze. Amen. Haleluya. Muhumure rero. Yego. Muhumure. Amen. Ntago uyu munsi twabyutse kubera ko abarozi bashize mu gihugu. Oya rata. Nta nubwo uyu munsi akagasura dufite ari uko abatwanga barangiye. Haleluya. Amen. Tunaishi kwa neema ya Bwana. Tunaishi kwa neema ya Bwana. Amen. Turiho kubw'ubuntu bw'umwami. Yego. Kubw'ineza yiwe. Yego. Turiho kubw'ubutwari bwe. Amen. Turiho kubw'isezerano. Haleluya. Ivuze ngo baho ugomba kubaho. Yego. Ivuze ngo ramuka uraramuka. Amen. Ivuze ngo genda uragenda. Yego. Imana itugirire neza cyane. Amen. Mwuka w'Imana arimo kumbwira ngo ibyari byagucanze Yesu arabidoze. Amen. Hari igihe ibintu bigucikana ukaburikira kurashyiraho ukabura umutayeri wakudodera ugashakisha hepfo bikanga wajya ruguru bikanga. Yesu arambwiye ngo akuremeye ubuzima bushya kandi Imana iguhaye n'akazi. Mana wakoze. No kuri pe Imana iguhaye akazi. Akazi umuntu ahawe n'Imana ntago ari akabahawe n'abantu. Amen. Imana iguhaye akazi. Yego. Kandi irambwiye ngo usibye n'ibyo ngibyo iragukomeje n'ibyo uzakozaho iminwa y'intoki zawe bizakomera kuko ari umugisha Imana ibihaye. Haleluya. Amen. Haleluya. Lezo. Twongere haleluya. Twongere haleluya. Twese haleluya. Yo haleluya. Amen. Mike. Ndakumva ati. Mike. Ndakumva nshuti y'Imana. Mike. Haleluya. Mani iri kumbwira ngo akazi urimo si ikiraka. Amen. Ndasubiramo ngo akazi urimo si ikiraka. Yego. Ngo ahari kurira wararurira nijoro. Ahari inkoni wakubitirwa mu ibanga. Naho ubukene bwahaguruka. Naho agasuzuguro kakitwa agasuzuguro. Irambwiye ngo wibuke ko ukorera umwami w'abami. Amen. Yego rata. Ndabyumva. Irambwiye ngo iragushyigikiye. Amen. Icya kabiri. Izi ko nabisabye. Ndabona Imana izanye abantu. Yego. Mugiye gufatikanya gukora umurimo. Amen. Ndabona Imana yaguye. Inyagurire. Ndabona Imana yaguye. Nakiyisabye. Ntago Imana ari injajwa. Nakiyisabye. Iraguye. Amen. Umurimo wayo iraguye. Yego. Ikugezeho nawe ubwawe irakwaguye. Amen. Anyongera Mana. Iguteyeho utunyama. Suzi ko nabyanditse. Imaze kuguteraho inyama. Yego. Irangije gutunganyirije ameza. Amen. Mu maso y'abanzi bawe. Haleluya. Nuzajya urakenyera. Yego. Urangiza ujye ugira nka gutya. Yego rata. Twagiye. Haleluya. Amen. Imana iguhaye na transport. Irakoze kuyimpara. Hari imodoka Imana iguhaye. Yego Mana. Imana iguhaye imodoka yo kugenda. Yego rata. Nago yaguhiga utazanyonga ukaruha. Yego. Nago yaguha moto imvura itazagukanyagirwa. Amen. Ahubwo iguhaye imodoka. Irakoze. Iyi modoka ije vuba na bwangu. Ndabyumva. Iyi modoka ije vuba na bwangu. Haleluya. Iyi modoka ije vuba na bwangu. Yego. Kandi iyi modoka igiye kuza ikurikiye instrument. Yego. Instrument urayumva? Tagize neza. Muzikale. Ibyuma. Ibyuma ku rusengero. Music ya. Nabikenze. Imana iguhaye ibyuma. Yego. Imeze neza. Amen. Ndetse hazaba harimo na kibe. Amen. Na keyboard. Imana igiye kuguhereza ibyuma hariya muri secteur murimo. Yego. Ni wewe uzaba ufite ibyuma biriho nivo. Ariko Mana we uzi gusetsa. Haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Rabosike defo. Abantu bakubonera mu gihe. Yego. Abantu bakubonera mu gihe. Mana. Ariko Imana igusubirije mu gihe. Yego rata. Ijambo Imana iguhaye ubwayo. Ndabyumva.
ugiye kujya urahura na gavumenti yego rata kuko ubaye umutumirwa no muri yo. urakoze. Ubwo abakozi ba leta bazaparika imodoka zabo kuko umukuru w'igihugu yazibahaye z'akazi, yego nawe uparika iyawe iyo data wa twese yaduhaye. Hinduye ubuzima bwawe, yego uhereye ku myambaro yego rata ukageza mu rugo, yego no ku izina irahinduye, amen, kuko ikuzamuye no mu ntera. irakoze. Haleluya, amen. Yesu wacu yamamare cyangwa ntiyamamare? Yamamare Yesu, yamamare. Dupepere Yesu waduhaye riti Tumupepere. haleluya, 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 amen. haleluya, Turabyumva. haleluya. Ndimo ndabona ufite ikibazo cy'abana. Bimeze gute ibibazo by'abana iwawe? ayiwe ntabwo byoroshye, ni ukuri birakomeye. Bikomeye kuri ariko ku Mana ntabwo bikomeye. Bapfukamye tukisabira imbaraga se, ko Yesu ari ufite imbaraga zihagije rwose, Amen, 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 amen. kandi zo kubohora. Yego Imana yahamagaye Loti, yego iramubwira ati nge ngiye kurimbura Sodomo na Gomora, amen. ariko nitegereje ko uhari ndashaka kukurokorana n'iki n'umuryango wawe. Yanga ati haguruka, gira gute, Haguruka. werekeze he? Imubwira naho yerekeza. Imana itugirire neza cyane. Amen. Ndagira ngo nkubwire humura, Yego ikibazo si abana, habwo ikibazo nuko igihe cyari kitaragera, yego none igihe cyageze. ryo ni ijambo. Iyo igihe kitari cyagera Yego inkono ntiyashya, amen. iyo igihe kitari cyagera Haleluya. umukobwa ntiyava iwabo, Neko iyo igihe kitari cyagera ntiwakubaka, iyo igihe kitaragera ntiwasohoka mu bupangayi, ariko igihe cyageze. Imana irambwiye ngo waruje kwakira diplome yawe yuko usohotse mu mashuri y'igeragezwa. yego rata urakoze. Yego mana robesike eredesi witutana. Imana irambwiye ngo igusohoye mu mashuri y'igeragezwa. Oh haleluya. Icya kabiri, Elekile wabonaga gusobanura ibihe byanze, niko bimeze. wabonaga kuvuga ibihe byanze, Yego ndetse kuko hari n'ibyo wabona gutabwira abantu ngo babyumve yego bijyanye na situation wari urimo. na Bakubona wakarabye, wambaye nigishabarara hajya ni yambaye neza, yambaye imishana. Yego uvuga ati hara ntacyo bitwaye, bakumva yuko ameze neza. Ikibazo hariya biragenda, Yego ariko humura, aha izo wakubitiwe mu bwihisho, yego ibyo wabwiriwe no kumugaraga, ko hari n'ababitinyusa kubwira ati sha bagira gutya. Imana irambwiye ngo ihinduye imvugo, irakoze rata, ihinduye amagambo, yakoze. Imana ihinduye icyerekezo ku buzima bwawe. Irambwiye ngo iguhaye ijambo rizima kandi kugiye imbere rwose, iguhagazeho ndetse iraguhagarariye, kuko ibyo bavuze ko bidashoboka bigiye gushoboka bareba, mu izina rya Data, Mu izina rya Yesu. Amen. Imana Irakoze. iguhaye ijambo nawe, Yego rata. kandi iguhaye naho kurivugira. Amen. Imana irakurengeye ni ukuri, Irakoze. kandi Imana igukozeho. Yego Imana nyiramahoro iri imbere yawe, yego kandi irambwiye ngo iguhaye ikibemeza uragitahanye. Haguruka, haguruka ugitahane, haguruka ugitahane, haguruka utahane ikibemeza cyawe Imana iguhaye. Haguruka, Imana iguhaye ikibemeza, Imana wakitaye. iguhaye ikibemeza, Imana iguhaye ikibemeza. Uragitahanye, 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 uragitahanye. Icyo kwemeza abanzi bawe Yego uragitahanye, urakoze. uragitahanye, Amen. uragitahanye. Byahindutse uhereye none, Yego byahindutse uhereye uyu munsi, amen. byahindutse uhereye itariki, Irakoze. byahindutse uhereye ukwezi, Robesike byahindutse eleki uhereye umwaka. eleleze ireseki
Robe sike elene ki. Imana irabikoze Turabo kandi kire. ibikoze ku mugaragaro Oh, hallelujah. kuva Amen. Imana irabikoze Yego. ibikoze izuba riri kuva Irakoze. ibikoze ku mugaragaro Amen. ibikoze ukwezi kutararangira Yego. tukirimo hagati ibikoze umwaka utarahera tukiri mu ntangiro zawo Yego. tukiri mu gihembwe cya mbere Imana irabikoze Irabirangije. Irakoze. Yego. Yakoze. Amen. mbona Imana imujyanye no hanze Yego. ndimo ndabibona rwose amen haleluya Cyubahiro ni cye wa mana we gusa. turarindiriye ibibwira ngo birasohoye Birasohoye. kwakira amakwe birasohoye ibyo kubaho neza birasohoye ibyo kuvuga ubutumwa birasohoye ibyo kumenyekana birasohoye ariko birasohoye. Gera hano wa musaza we. Ndakubwiye ko ari umusaza Yesu yahamagaye abasaza Haleluya Imana irambwiye ngo nkubwire ngo humura Imana irambwiye ngo nkubwire ngo humura Yego. ndimo mbibona uko bagutanga ndimo mbibona uko bicanye iterambere Yego. ndimo mbibona Aha. uburyo wakira bakuru Yego. ndimo mbireba Hallelujah. uburyo ubibabaza Yego rata. uburyo utera imbere bakurura basubiza inyuma guhaye izabukuru nziza ugiye kongera usubire ube nk'umusore n'abari kukuvuga kuri muzehe nta myaka y'ubusaza ufite ahubwo nibwo ugiye kuba umusore mwana kenza Imana irambwiye ngo igukozeho kandi kugiriye neza mu bihe bidasanzwe kubura uburyo ikurinze kunanirwa ikugize ushobora ikugize utsinda kandi gutsinda kwawe kuzazana inyungu no mu murimo w'Imana Imana irambwiye kandi kuhinduye uwifuzwa n'abantu benshi iri ni isezerano ry'Imana iguhaye ugiye kwifuzwa n'abantu benshi ugiye kwifuzwa n'abantu benshi ugiye kwifuzwa n'abantu benshi kuko imbwiye ngo ibyo uzakoraho bizaba umugisha aho uzagera uzabona umugisha kandi ngo uyu ni umugisha uhawe ni yera taha utambuke mu izina rya Yesu Imana yacu ni nziza cyane Ibihe byose. wowe Imana irambwiye ngo iguhaye perimi wari ufite ikibazo cyayo nazamutse ndi no kuyifuza wazamutse uri no kuyifuza Yego. kuva ryari uri kubibwira hasize igihe kirekire hasize nk'amezi nk'abiri ariko uyu munsi uravuze ngo byo wari uzamuye imbere y'Imana icyambere perime nayirimo kuko narakoze ndayibura ubushize nayo nari ndi kubwira ngo Imana ngo izayime ninongera gukora uhereye umunsi ugenda ujye kwakira perime yawe iyo washakaga yari iyo mu isi mu ijuru bamaze kuyisinya ahubwo ugenda utambuka ujye kuyakira mu izina Rya Yesu. ikindi cya kabiri Imana igiye kwiguhinduriye ubuzima Imana ikuvanye mu butayu wari urimo Imana ikuvanye ku musozi wari wicayeho kuko iguhaye ijambo kandi Imana ikugiriye neza Yego. no mu muryango bari barakwibagiwe mbese umeze nk'udahari mbese uweho umeze nk'uwanapfuye kuko nta bagutekerezagaho ariko Imana irambwiye ngo uhereye none ntazizongera guterana utarimo nta byemezo bazafata utabifasheho bigira umumaro kuko iyo rimbwiye ngo niyo ije ku buzima bwawe kandi niyo ikugaragaje kuko imbabazi z'Imana ziri kumwe nawe Amen. yo haleluya haleluya hari Imana ikura kuzimu yarangiza igashyira ibuntu hari Imana ivana mu kutamenya ikazana mu kumenya ariko mwayizamuriye icyubahiro Gusa. haleluya haleluya yo haleluya ejo bundi nari kumwe n'umugabo umwe uwo mugabo arizera Amen. babizi neza ko ari umurokore
nk'uko nawe babizi neza kuri iki umurokore. noneho ngo Imana yagize guki mutabari muha kudufaranga. Hangi yavuga ati rero sheri, reka nanjye njye mu gatare njye mu isoko kugira gute gucuruza. Aleluya. Sibwo ageze mu isoko ntiyarazi kunywa inzoga. Abagore baramubwira ati rero wagiye usomaho wakintuwe, wabaye ute wowe, wagiye usomaho. Undi aravuga ati none natwe b'abarokore twasomaho. Ati jya wisomera ntacyo bitwaye. Yego. Jya wisomeraho nta kibazo. Yego. Aleluya. Noneho umugore aratinyuka asomaho. Ariko mu isomaho ry'iwe aravuga hoya ntibyakunda, reka manze mbiganirizeho iki umugabo. Aleluya. Amen. Noneho umugabo ngo amusanga aramubwira ati ariko sheri, wari uzi ko nwite? Yego ndabizi kugiza gute kutwite. Tujye kwa muganga rero twipimishe turebe. Bajya kwipimisha basanga twite iki umuhungu. Noneho batashye atariko sheri, ati burya rero ati uyu muhungu wawe ajya njya mbona yankoresha amakosa yameze ute? Yego. Ati ko ndi kumva ndi gushaka inzoga. Ati kandi nintayinywe yindi iravamo. Aha. Sheri warangije aramubwira ati umva sheri, iyo nda ivemo ninjye wayiguteye nzagutera indi. Ntabwo umwana yatangira ubusinzi ari mu nda, amaze kuvuka twazatura bugufi bw'uruganda, none uwo mwana twazamushobora. Iyo nda ivemo, nimara kuvamo nzagutera indi, ariko nta mpamvu yo kubyara ko umusinzi ariko twamworoye ngo abe umusinzi. Amen. Ndagira ngo nkubwire ngo uhereye umunsi w'umuntu wo guhamya Imana. Yego. Uyihamiriza ahatagaragara ndetse n'ahagaragara. Amen. Wa mugore asubiye yabwira ba bagore ati yewe muri bushe sinzagira ute? Sinzongera. Sinzongera. Ni gute? Umugabo yambwiye ngo iyo nda nishaka ivemo niwe wayinteye, azongera ntera indi. Ntago twarembera umusinzi kandi nta shingano dufite zo kuzatura mu ruganda rw'inzoga. Yambwiye ngo never. Rero ngiye gushakira iseta ahandi, ntimuzongere kuntekereza ukundi. Bye. Urakoze. Tangira usezerere inshuti mbi nawe wari uri kumwe nazo. Tangira usezerere abantu bakujyanaga. Tangira ubasezerere. Tangira ubirukane. Tangira ubirukane ku buzima bwawe. Abantu bagufatanya n'ibyaha, abantu bagufatanya n'ibihe bibi, tangira ubirukane. Izina rya Yesu. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Amen. Kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Turanezerewe kuri uyu mwanya, turanezerewe kuri aya masaha. Umwuka wo guhamya uze ku buzima bwawe kandi utindane nawe. Tera haleluya 7. Tumufashe. Yego. Amen. Amen. Imana irambwiye ngo usize ibyakwirukanganaga, usize ibyakwirukangagaho, ushyikiye ibyari byaragusize. Imana iguhaye kudepasa abanzi bawe. Imana iguhaye kudepasa abanzi bawe. Wazamuye haleluya mu ruhande rwawe. Wazamuye haleluya mu ruhande rwawe. Wazamuye haleluya mu ruhande rwawe. Hagarara hano. Nawe hagarara hano. Tumugote hagarara hariya. Nawe hagarara hano. Pfukama ndikubwiye uhaguruke. Ngo hari umuntu wakubwiye kuri Kivume, nibyo? Niko bimeze. Humura ntago uri Kivume ahubwo uri umunyamugisha. Ndi umunyamugisha mu izina rya Yesu. Amen. Imana irambwiye ngo wahoranaga ubwoba bw'ibyo bakubwiye kandi ko we udashobora gutera imbere. Ngo wajyaga ufata umutayi ukajya gucuruza
ugafata urugendo ukagenda ngo ariko mu by'ukuri ntiwagarukaga umutima uri hamwe, byabaga bimeze gute? umutima gwabaga guri kujirajira. Aleluya. Umwuka ari hano cyangwa ntari hano? Aleluya. Wewe uranzi si ubwa mbere nkubonyeho? Imana ishimwe cyane. Tugiye guhamagara Imana kuko ikiranuka itagikiranirwa, kuko ijya yibuka imirimo. Yambwiye ngo uyu munsi iragutabaye. Irambwiye ngo ikugiriye neza kandi bikora ku mugaragaro. Irambwiye ngo ikwambuye umwambaro w'ubushwambagara, ntabwo bikiri ibya kera, ahubwo iguhaye ibishya, iguhaye iby'agaciro kandi iguhaye n'ikibanza ku muhanda mu isantere. Birasohoye rero, genda ugiye kuzamura ipoloti. Hajya witwa nde? Florence. Ubwo ipoloti yawe izaba yitwa Plaza Florence. Ariko mwazamuriye Imana icyubahiro. Irambwiye ngo irakugabiye. Yego. Kabiri irakurengeye. Gatatu iguhaye imbaraga zimira izindi. Nubwo bamwe bavuga ngo uri muto, bagushyira no mu mifuka yabo bakubikamo, ariko humura, ikugize mugari cyane, ikugize munini cyane, ikugize muremure. Niyo ibivuze, niyo ibitegetse, niyo ibitegetse, mumureka atambuka atambagira imigisha ye mu izina rya Yesu. Imana ikiza irahari. Yego. Imana ikiranuka irahari. Amen. Imana itegeka irahari. Imana igira neza irahari. Yego. Aleluya. Amen. Kandi iramurengeye umutike. Umunsi mwiza ntubona kwemereyeho wambereyeho mucongozi ngengwizibya yo singize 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 anyoge yewe anyigisha anyigisha ibyi haleluya ngosengeshi menezerwe haleluya singize Yesu anyogeje ibyaha. Mana turasenze dusabye umugisha cyane, ngo umugisha wawe uje ku muja wawe nkuko ubivuze, tugushimiye ibyo uvuganye nawe. Imbaraga z'umwuka wera umuzaniye, yego, nazo turazakiriye. Reka zimuganze, yego, reka zimutegeke, zimukoreshe uhereye umunsi, yego, ibihe byose. amen, amen, amen. Kirira Imana. Hara nta gisubizo kirimo, ariko ku mavi kukaragwa wamubonye urimo neza, wabwiye Imana ikakubabarira. yego. Buriya ashobora kuza ngo wabonye shera akarunguruka agacaho, n'undi akaza akarungurushye, none niweho nsina ngufi bacaho amakoma bayipfukame hano. Imana iri kumbwira bari ababire mugendana, abo mudatinyuka no gukorana ibiteye isoni, ugenda ubakatire bose uyu munsi nawe ufite gahunda irimo. Imana nigiye guhagurutsa ijambo rishya. Imana nigiye gusohoza inama n'imigambi yayo ku buzima bwawe. Nta juru ry'abanyabyaha ririho, hariho iry'abakiranutse. Nta nubwo amasezerano yasohorera mu byaha kiretse ko aba wakiranutse gusa. Bwira Imana ngo Mwami Yesu uzamura ibiganza byawe. Ndi imbere zawe. Kuri uyu munsi ndi imbere zawe. Ndi umunyabyaha rwose. Nakoze ibyaha byinshi cyane. Hari ibyo nakoze mbishaka, hari n'ibyo nakoze ntabishaka, atari uko nabigambiriye. Mbabarira unyeze, mbabarira unyeze,
musabye imbabazi rwose, musabye imbabazi nciye bugufi, niteguye kugukorera, niteguye kuguhamya uhereye umunsi wa none. Nsezereye inshuti mbi, abasore twagendanaga badafatika ndabasezereye. Nkeneye uwawe, nkeneye uwawe, nkeneye uwawe, nkeneye umunyamugisha, nkeneye umunyamugisha, nkeneye umunyamugisha, nkeneye umunyamugisha, nkeneye umunyamugisha. Uzanyinjiza mu masezerano wampaye uhereye umunsi wa none. Mpindutse icyaremwe gishya, ngiye imbere zawe, ngiye kunezeza umuryango wanjye, ngiye no kuwuhesha agaciro. Mpaye icyaremwe gishya mu maraso yawe, yego, mpaye icyaremwe gishya mu mirimo yawe, kuko ngiye gukoresha umurimo wawe umwete wanjye wose, yego, n'imbaraga zanjye zose, uhereye none n'ibihe byose. Amen. Haguruka uzamurire Imana icyubahiro inshuro 7. Icyubahiro ni icyawe Mana. Yo, haleluya. Icyubahiro ni icyawe Mana gusa. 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 Imana irambwiye ngo umusore wakubwiraga mucikire ntiwemere kuko imbere yawe hari mariage. Ndakubeshyeye se? Oya. Ntucikire, imbere yawe hari mariage, ugomba kuyikora. Abambara rora rushingi ntago bakurusha igihagararo, nibakurusha amezi bavukiye. Twese tumara amezi 9 mu nda za ba mama. Nawe nisezerana Imana igufitiye, umubwira ati sheri, mariage nihenze tuyikore, niba udashaka ujyana itomati zawe. Ntaho ritarema ni Nyagasambu rigira ute rirarema. Yesu yavuganye nanjye mariage, ntago ngenda nijoro ngo mperekezwe n'ibihunyira n'ibyo ntazi. Imana yavuze mariage kuri wowe, kandi ni mu gitondo waretse inkoni gasha, ko mbona biri bugufi. Imana itugirire neza cyane. Haleluya, haleluya. Mana data, ndasengeye umuja wawe, mwuzuza imbaraga z'umwuka wera, mwuzuza imbaraga zidasanzwe, umurengere kandi ubane nawe, ugendane nawe rwose, mwuzuze guhamya izina ryawe n'ubutwari bwawe. Ene vezele de solento de style pasherento kerie. Ndirukana imyuka mibi ku buzima bwe, ndirukana agasuzuguro k'abadayimoni kuri we, ndamutereka mu maraso yawe. Uhereye uyu munsi n'isezerano ry'ibyawe urakoze. Amen, amen. Wazamuriye Imana icyubahiro. Imana, haleluya. Yesu wacu nashimwe cyane. Amen, amen. Ngo kera ryari twari imbohe za Satani, twari mu mubabaro ukabije, ngo ariko Yesu atubonye atugirira imbabazi, arangije aratubohora. Ubu dusigaye tugenda turi imbohore, turanyeganyega bikemera, turihina bikemera, twazamura icyubahiro bikemera, ndetse ariko haleluya. Irashoboye ntabwo ishoboye? Ikiherutse kunkorera kinkoze ku mutima, yanyuranije amaboko y'ibitavuga Imana, ibyiherutse kunkorera. Haleluya, amen, amen, amen. Mwene data, Yesu nashimwe cyane. Imana irimo irambwira ngo aho wari uri sahawe, aho ikugabije ahawe. Imana irambwira ngo iguhaye gakondo kandi iguhaye izina rishya. Icya kabiri nuko ikuzamuye mu ntera. Bwira ubu buzima wari urimo ngo bye bye, simbuka rimwe ujya imbere, wakiriye ubundi buzima, wakiriye iyindi mibereho, wakiriye inshuti z'umumaro. Imana irambwiye ngo telefone yawe ikingukiye kuba umuhuza, kandi igiye kuba ikiraro gikomeye, kuko mbona muri wowe hari ubutunzi bugiye guhagurukamo. Mu kazi gushyize hejuru, kuko ndabona wari ufite akarimo ko wari ukarimo, ariko uri dawuni. Rero Imana hari uko ibigenje ndabibonye, hari uko ibigenje ndabibonye, kandi vuba muri promosiyo igiye kuboneka ugiye kuzamuka. Sinawe uziyamamaza, hari abagiye kugutangira ubuhamya, kuko ariko Imana imbwiye ngo iragutoranije.
hari abakurebaga ko uri mugufi, hari abakubonaga ko udafatika, hari abakubonaga ko utazi gusengera, n'ubundi ni kofi yari ntakirimo, ariko Imana idimbuyemo, kuko imbwiye ngo ihinduye ubuzima bwawe, ihinduye imibereho yawe, ikuremyemo amashimwe mashya, kandi uyu mwaka utarahera wowe ugiye kuba icyamamare vuba bidasanzwe. Uko niko Imana imbwiye. Haleluya. Ntabwo Imana yagutumaho igutumiraho ubusa. Yego. Ntabwo Imana yakurarika irarikira ubusa. Yego. Haleluya. Amen. Bite wowe ko ndimo kubona urimo kwivuruguta byanze. Ibibazo byo mu rugo, akazi byagenze gute? Akazi. Nawe nta nubwo ubizi. Si ibintu utazi urumva Imana ibiziyo. Yabimenya. Ayiwe, ngewe ndimo mbona ukata ngugiye kuzana igisubizo ukakibura. Yego. Wagaruka ngugiye guhura n'umugisha ugasanga byanze. Yego. Bamaze iminsi bakubwira ngo rekera hiyo nkweto si yawe. Nibyo nabyo ntiwabyumvishije. Warabyumvishije. Nibindi nakubwiye nari nabibonye, turi kumvikana. Imana irambwiye ngo ikuzaniye icyerekezo. Kandi Imana ikuvanye ku musozi w'amarira n'amaganya. Igutabaye ibitabaye, kandi ivuganye nawe uyu munsi, iguhaye ijambo. Kabwera, amen. Witwaye Nyagasozi, yego, bakwitiye umuhanda, ariko ayo yose arahanaguritse. Imana irambwiye ngo ikugize uw'umumaro. Imana ikugize uw'agaciro. Amen. Kandi guhagurukije mu gihe kidasanzwe, kuko igiye kugukoresha imirimo ikomeye. Uzaba umutangabuhamya, kandi uzavuga uyu munsi wigeze ugera ku musozi ukaba umwe mu yindi minsi wabonye. Yego rata. Nuko Imana ikurengeye. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Muze irimo imbwira ngo garuka hano, ngwino. Uyu musaza ndi kubona yaranyazwe rwose. Uyu nguyu yaranyazwe kandi anyagwa n'abantu be. Ndakubeshyeye muze. Weho bakugize matiku, bakugira umuntu mubi, bakugira imbwa, bataguhaye n'umurizo, ariko Imana irambwiye ngo humura. Amen. Iyakurinze cya gihe, yego, iyakurengeje bya bindi urya munsi, yego rata, niyo ivuganye nawe ngo iragutse. Irakoze. Amen. Amen. Kandi iragusubije. Irambwiye ngo wari udafite kiburana, Imana yohereje umuvunyi mu kibazo cyawe. Imana yohereje umucamanza mukuru mu kibazo cyawe, ariwe Kristo, ariwe rukundo. Arambwiye ngo akirana none imigisha yawe. Amen. Arambwiye ngo akira. Ndabona urubyaro rwayo kudahuza ariwo mwuka wari uhari, ariko Imana irabihinduye. Yego rata. Nibizongera uhereye none. Icya kabiri, uhindutse umwami hagati mu muryango wawe, kuko Imana iguhaye inama, imbaraga z'ubwenge zigiye guhuza bara bose ku meza imwe. Yego. Kandi ubabwire ngo mubabarirane. Aha ngaha turi ntawe uzahamara imyaka 150. Tuzahasiga tugende tuhasigira abandi. Mureke tuzasiga isi ari nziza kuruta uko twayisanze. Reka tuzubaka umuryango umeze neza nubwo watangiye nabi, ariko Imana ngiye kibahaye amaherezo meza. Kandi Imana iguhaye n'amafaranga. Amen. Mbonye Imana yaguhaye depo y'imyaka, ugenda utangire wiguye umushinga uko ugomba kuwutangira kuwukora. Mbonye Imana iguhaye depo y'imyaka, ugiye kujya ucuruza imyaka. Ako ni akazi Imana iguhaye mu zabukuru, kandi aka kazi ni ifatiro ry'ubuzima bwawe. Amen. Ukimbwiye ngo umufuka wawe ishyizemo amafaranga, atazava mu kundi, atazarangira mu kundi, uzatsindwa na rimwe, nta nibizakugerageza bizakunaniza, nta nibizagusubiza bizakugosha. Amen. Yesu wacu nashimwe cyane. Amen. Oya ntambeho, nta n'imiyaga izaduterura. Turi kumwe na Yesu wacu, turi kumwe na Kristo wacu. Ntambeho nta n'imiyaga. Sore biyizira babaje kwaka ku bintu, ubibonye ubibuze bose bagira ute bacaho. Tugiye guhamagara abasore b'iki b'abanyamumaro bazi. Haleluya. Bagire gute ubusi Imana iguhaye umusore w'umunyamumaro, urabona wabigenza ute? Wayishima.
hashije nk'igihe kingana iki wumva utangiye guteretwa se n'amategeko akwemerera kubaka? nagize imyaka 18 mbona mfite nk'igikundiro nyine cy'abantu batagira umumaro, ariko kuko natari nzi gusenga ibyari byo naje kumenya ko ari inshuti mbi nyuma. Neneho nyuma nza kumenya ko narozwe, nabimenye 2020, ntabwo nari mbizi. Ubu ngubu ufite imyaka ingahe y'amavuko? 24 navutse muri 2000. turavuga gukomera kwawe marayika muzima ushinzwe security, reka izina ryawe rishimwe mu izina rya Yesu. Urakoze kuko witwa Imana, turagushimye kandi turaguhimbaza rero none ukageza iteka ryose. Amen. Amen. Ndashaka tuvugane gakeya. Ababyeyi bawe bose barahari? Najyaga ndeba uri wenyine. Reke erede foraboki. Mwapfishije ryari uyu muntu ugaragara nk'umusore mu muryango wanyu? Robesike enezeki turaboki ene. Nimo numva ijwi ry'Imana. Ndimo ndabonisha ijwi ry'Imana ririmo rinzira neza. Bagerageje kubazika umuryango wanyu wose. Bagerageje kubazika igihe kinini cyane. Babahamba bazi ko bitazashoboka. Najyaga mbona umuntu basa n'uwo babaze mu nda, basa nk'abamubaze aja kuseta. Yego. Oh haleluya. Reki eredefona bokire. Najyaga mbona umuntu ugaragara nka nyogokuru wa yarapfuye. Rekire bosanse eredefo. Najyaga mbona ubuzima bwe barabuzitse buri hasi kuzimu. Bakuzitse nimo numva ijwi ry'Imana rimbya ko bakuzitse umaze imyaka 12. Umaze imyaka ingahe? Ndimo numva ijwi ry'Imana rimbya ngo ku munsi uyu munsi mu munsi wa kabiri, ku munsi wa mukaga waje kurota inzozi mu bya saa 8, inzozi zari mbi cyane. Nyaramisi nigeze kurota ngo nwite. Nkabibona ari ngewe nambaye ngo agapira gasa nk'iroza nwitinda n'agakondo karaturumbutse, mbona nwite nyine nk'umuntu yenda kubyara. Neneho nuko nkengera nkarota nigeze gusenga ni kuvuga ubu nanjye nzaba umuntu ufite agaciro nye ndirimbira Imana mfite urugo. Ndota ndi mu rusengero ngo n'ubundi sinabyemera na Lebosike erede fora bokire. Nimo numva najyaga mbona hari ahantu basa nkaho bakuzitse munsi y'urugo. Munsi y'urugo bajyaga bakuzika ahantu hasa n'ahagaragara igiti kimwe cyagaragara nk'ivoka. Iyi voka ahantu bakuzitse ni aho hantu wazitswe. Wajya gutarama mu rembo ukajya wumva amajwi menshi asa naguhamagara. Nimo numva usa n'umanuka uva mu rugo iwanyu werekeza ahantu nko ku mahari usa n'umanuka, ariko ntabwo ari umusozi munini, ni akantu gatoya. Wajya gushaka icyerekezo ukakibura. Wigeze gutarama uyu musozi ugeze ari ugezemo hagati utandika kurira amarira gusa. Hasize igihe kingana iki? Ubu n'ubwa gatatu nje. Hari igihe nari nje ngeze muri iPhone nshaka gusubira, ariko numva nshaka kuza ari ikigoroba. Nyiramisi ndagaruka n'uyu munsi ndaza. Imana iri kumya ngo hari umurozi warushatse kukwica urupfu rubi. Najyaga numva nijoro hari igisimba, wumva nijoro cyabiranga iwanyu. Ucumva sazinga iki gisimba giza cyabiri iwanyu. Hari ibisimba bikunda kuza ngo bita ngo igihunyira. Kikunda kunyura ku musozi, abana b'abakecuru bakavuga ngo kirakungura. Rabosike erede fo wirekire enezekire. Hari igice kimwe gikunze kukubabaza mu mubiri wawe na cyane iki gice cyo hejuru. Igice cyo hejuru gisa gite? Ajyamba numva nko mwimbere hari kunjya, ariko bakavuga ngo ari umuntu wamanuriye ngo banwaye isutiye, nkavuga ati bwo baranduze. Rekire bo. Najyaga mbona hari amadayimoni asa nijoro akakogosha umusatsi.
yagutwaye umusatsi igihe wari uryamye. Najyagamo niswe ijwi ry'Imana rinzira, umuryango wanyu wose barawutatanyije, guhera ku mukuru ukagera ku mutoya. Imana ije kunyereka neza, irangira ngo hari umuntu waje gupfisha umwana ari uruhinja bimaze igihe mu muryango wanyu. Hari niwe mukuru wacu, uwo mwana we yari afite imyaka 3 nye nta n'uwo nzi. Yari amaze imyaka 3. Imana ije kumbwira uyu murozi nta kindi yarashaka kujyana upfe nk'uko uruhinja rwapfuye. Wigeze kuba uri gutambura, ndi kumva ijwi ry'Imana rirambye ngo wigeze kuba uri gutambura wikanga basa n'abakugonze, ugonzwe n'ikinyabiziga kigaragara nk'ipiki cyangwa nk'imoto. Nkunda kwikanga no kugira ubwoba. Yego, kwikanga umvamana n'ubwoba bwinshi. Imana ije kumbwira ngo wabaga uryamye wajya gukanguka ugashigukira hejuru, ugakangukira mu mwanya wo hejuru. Mu gitondo iyo uhagurutse wumva ufite imbeho nyinshi. Uyu munsi Imana iramye ngo wajyaga wumva umubiri wawe nta gufa rizima ririmo, umubiri wawe wajyaga ugenda wose waratentebutse ukumva nta gufa rizima ririmo. Kuva uyu munsi Imana iramye ngo ikurinze gukenyuka kandi ikurinze gupfa ukindutse. Igishushanyo wari urimo iramye ngo uyu munsi ikigukuyemo, genda ubeho kandi akira urushako rw'umugisha mu izina. Amen. Genda wakira urushako rw'umugisha. Amen. Twese haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Amen. Uyu mupapa nawe Imana imbwiye ko imwihereye akazi. Imana iguhaye akazi n'ukuri. Irakoze cyane. Aka kazi guhaye nakigitangaza. Irimo kumbwira ngo uhereye umunsi ugize umuntu mushya. Bajyaga baguseka kudasenga, ariko iyo usenga iritamuruye kandi igaragaye mu gitondo kare. Mana data wa twese turagushimye, tugushimye ko uri umukozi w'umuhanga, tugushimye ko wabanye natwe, tugushimiye icyizere watugiriye, ukavugana n'abamama, ukavugana n'abakobwa, ukavugana natwe. Haleluya, zina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye ko uri umukozi w'umuhanga data, tunezerewe imirimo n'ibitangaza byawe. Twese turavuze warakoze Yesu, warakoze kudupfira, warakoze kudushoboza, warakoze kutugeza, warakoze kutugirira neza. Haleluya, haleluya. Amen. Izina ryawe nirihimbazwe. Yego. Warakoze Jehova. Amen. Amen. Yesu nashimwe cyane. Nyuma iyi kamera hari ibikorwa bye yarimo hano haraguru murenge. Yego. Ajya Wanyange. Reka tumureke iyi kamera bayitwareyo kugira nabize kubafasha gutora ibiganiro bigiye kuhabera. Yego. Hanyuma Pastor Mike tumuhereza umwanya nk'iminota 10 atuganirize, anadusengere, tunasezere dutahe. Umugisha wo twawubonye, gusenga sukwike bagora, kubana n'Imana biruta byo.